abazigaba baturutse mu South Africa bamani yavuka. Nakoze ubushakashatsi mu bintu bifashe kubafumbira cyane. Ngira mu gitabo cyanjye kiri hafi gusohoka. Gifashe kubafumbira n'imiryango yo baturukamo. Wenda nawe wazakwigaho gitaho ukamenya iyo waturutse. Abazigaba baturutse mu South Africa bama niyavuka. Mama ni umunduzano ni umuzigaba. Kandi abazigaba nibo bahetse umwami. Abo nibo babyeyi no baruganzu. Urabyumva abo nibo bahekaga umwami bityo abo nibo usanga barimo of course ubwo ngira ngo uri umusinga nimo nashohoje mfite umugore bamwita Miriam mfite umukiza ariko ni cy'Imana yaturutse mu ntuzi murabizi yuko abafumbira ntidusohoza mu bwoko bumwe ishoje mu bwoko bumwe ubyara ibintu by'ibimara biraho bitagira ubwenge ntabwo usohoza mu bwoko bwanyu ushoje mu bwoko bwanyu ubyara abana bafite ibibazo ukabasha kubyara nk'umwana afite umubyuka undi yacitse ukuboko ugashaka impamvu abaduza nicyo bitaga inbreed nangwa ukabyara urahundagaza none abana bikigiye muri gupfa gutomera uko mubonye muri gupfa gutomera ugapfa kugenda ugahura n'umukobwa ugashokura aho ujanye iwawe wagerayo mugatangira kubyara ibihumye kuko ntabwo muri kubyigira mu kubabyeyi cyane we have that problem nicyo kibazo turagifite cyane muri bibihe bawukore bate kuko ubu reyali ugiye kureba kwitegereza ababyeyi uburyo bw'uburere kubwo kwigishwa uko twabonye kuvuye mu bazungu byishe families cyane tukijana nkaho mbega turi abantu bintuza ariko ntidupfe ku burere bwacu kwigishwa kuri mu buryo butatu hari ukwigishwa ko umuntu uza mu rugo aho uturuka abangeza bacyita informal education informal education aba ari kuyibona n'abantu bake umwana ari kumubyara barangiza bakajana mu nasare bajana mu nasare ingeso zirakuramo ni za nasare ntabwo ari z'ababyeyi ejo yazaje kugera imyaka cumi n'ebyiri ugasanga nta kintu kigenda kuko ntabwo yabonye informal education kwigishwa ko mu rugo kandi ubwenge buturuka aho uvuka ubwo ni ubw'uburere bwo kwibeshaho kwihagarikaho kumenya uko wakwirebera kubona ingeso zigirwaga mu rugo icya kabiri bahita nono formal education ni ukwigishwa uko uvana mu bantu ibyo ubasha kubivana mu bandi bantu abo utuye nabo abo uri nabo ubasha kugenda mu itorero ryo usengeramo niba uri umusilamu ubivana mu bisilamu n'ubisilamu ubivanye mu bukirisito ushobora kubivana mu kiliziya ubivana mu itorero ukagenda iyo uri kubyigira mu community aho wakuriye uri kumva ukuntu kwigishwa rero iyo ugiye ugakuriza abana ahantu hadakwiriye uko kwigishwa ntibakubona nko kugenda mu mbabare gukoresha imyanya imwe nko kugenda ugakuriza umwana mu rusha hariya mu town ya Gisoro ukabona abaye umwana nangwa mu line hariya muri Gisoro yacu really nawe urabireba umwana aje gukura uzasanga afite ibigeso biri aho bidasobanutse kuko kwigishwa kwe ko ari kuvana mu community mu bantu ntabwo kuriho then kwigishwa guheruka ni formal education so kwigishwa rero ntabwo ari kugira ngo mfite za PhDs mfite za nduzi uko kwigishwa kose gutatu ugomba kuba ugufite so urasanga abana icyo bafite ubu ni formal education yarangije P1 P2 ariko ndabona ari ukwigishwa guhagije kuriya kwigishwa kubiri kose kuba gupfuye dore ko nyumva so ndashima imana kuko njyewe ababyeyi nibo bankujije nonka ayo mashereka mbana n'ababyeyi barampeka baje guhinga bakandambika hariya bakareba ibyo ndi kurya byose bikagira bakagenda mbega dukura hamwe bari kumvuza muri ubwo buryo ariko ab'iki gihe urasanga ubundi ababyeyi bagiye gukora basigiye abana ba house boy ba house garo babandi of course bigese ibyo agira usanga afite bya bigeso bya ba bana birirwa bamurera kuko niyo education uraba ari kubona
navukiye mu rugo rw'abakristo abakristo mu bantu bahindutse mu rugo ba mbere bari guhindukira idini ry'ikigeri no mu bahindutse kwa Ndekezi data ni wa kabiri umwana mukuru wabo yitwaga Mavita yavutse mbere ye mu gihe umwaka w'1915 aho data wavuka ngira ngo ni 18 no twamubariraga 1918 so mbyukira mu rugo abazungu baje bashotse baramuhindura we ashoka araja mu bazungu igihe bakoraga nka missionaries kandi nyine ubukristo bukigerino bwatangiriye hani inyuma ikigezi niho government yatangiriye ariho ikiza muri kigezi baraje district headquarters urabizi za kigezi yose zatangiriye kuri kigezi hari inyuma so mu bantu ba mbere abo batangiye kugira ngo bafate ivu yo of course niho bagiye ubukristo bw'abangirikani bwa mbere bwashinzwe hari amabungu ni umwami yabaga bitari byaje kuri SSM mutore bo baje 1927 bo baragenda bubakari ya mutorere so mu bantu bamwe bahindutse ba mbere bo bafashe nk'abana ruzasigende n'umwe bafashe mu famile yabo aja kwiga ndikumva so mvuka muri ayo maraso data ni mu ba mbere bagiye mu mashuri niwo banje yaje mu mashuri muri ico gihe atangira kwiga so ba atangiye kwiga ageze baramugize bagenda gukora ba missionaries ikabari mu myaka 30 yagiye kugira ikabari mu 1932 kirasi ya mbere ya kabiri yazisomeye hano za SSM ya gatatu ni ya kane yazisomeye kabari ariko ari gukora muri ba missionaries so mama nawe kuja kumugira ngo bamusohoze nawe muba mu nduza mu yavutse family yo bavutsemo kwa Kamanzi nawe mu bakobwa ba mbere babanje bakira ubukristo nawe ni uwa mbere nawe yarabwakiriye nawe mama yavutse bavuga yuko yavutse mwaka w'1924 aho niho yavutse ariko nawe arahinduka ageze abaye umukobwa inkumi arahinduka so bagiye kubaka amagoba yubaka mu mwaka w'1942 so navukiye mu rugo rw'abakristo ruyare kandi kubwo kuvukira mu rugo niho revival ububyutse bwari buje mu itorero muri iki gice cya Bufumbira ugiye no mu Rwanda so bo bagiye muri ico kintu cy'ububyutse revival East African revival so bamaze kubaka amago babanje kuko ntabwo babanze ibyo gutura banze ibyo gutura gutura no kuraja kuraguza bakaja gutura induza mu babyeyi ibyo bintu byo gutura byabagaho gutura ni bamaze kugira ikibabo bafite inda ni umwana yavutse bakwiriye gutura intama n'ibyo by'ihene byabaga byo kuraguza no guterekera nibyo babagamo my father we data yarabyanze na mama ko bari bakijijwe icyo gihe data baramuciye kuko yari atangiye gukurikiza ibintu by'abafumbira batamenyereye samuciye nubwo uri kureba ndi hano bimwe ruyare data ntabwo yigeze agabana ibintu kuri sogokuru bari baramuciye baramubwira ngo ubwo yagiye mu bazungu bariye umutima we kurya umutima bavuga ngo iyo uhindutse ukaja mu zindi dini bariye umutima wawe abazungu bariye umuke bawuhekenye byarangiye ntabwo ibyabo aragenda akora n'ishano aja gusigiye asenya indaro zari ziri kwa Ndekezi bazishenye bati noneho ishano riratugwiriye barindira ko arapfa ariko ubabona adapfuye babonye adapfuye ubwo ashoje mu mwaka w'1943 43 nta mwana uwo bafite 44 nta mwana bafite 45 niho babonye bagize inda ariko icyo gihe baravuga ngo aha twarakubwiye wanze gutura tuzari kuzabyara uri ikivume wa mwana we none niho bambyaye
mwaka w'igihumbi kimwe magana urwenda mirongo ine na gatanu nicyo cyatumye bavuga ngo mfite umukiza dufite umukiza Yesu yarabakijije Imana irabasekuye none mfite umukiza kandi izina ryanjye ryo kubatizwa nicyo cyatumye banyita Samweli Samweli kimenyesha wasabwe kuki ku mana so I cherish my names ayo mazina yose afite attachment na East African Revival mwese mwana gitaho kuki ndashima Imana navukiye mu magongo aba bandi bararaguzaga abakandi bakarari imizimi bariho njyewe bantuye Imana nosi none kandi kureba ko bantuye Imana nageze umbona mu pastori nesi byose kubishimira Imana so mbuvukire bwanje really ndabishimira Imana cyane so twewe turi ku divide nakwita njyewe ngo twewe ni third generation kuva western education yazo kwigishwa guturutse civilization n'ibiki kwigishwa kwari guturutse hanze twewe hari ababa tubanjirije aba kabiri kuko generation janaga imyaka 10 every 10 years so twewe twakwibara ngo turi third or fourth generation ba data wabajana ngo ni second generation abazungu bamaze kuza uri kunyumva so iyo niyo situation navukiyemo mu gihe cya revival hari ari imbaraga nyinshi ari kuvuga ubutumwa abantu bari guhinduka fidegizi ziri guhinduka ari igihe byandangaje mu myaka ya 50 ndi umwana natangiye kuba mukuru baje kubatiza bakabatiza nk'abantu 400 umunsi umwe akabaho guhinduka gukomeye mu dini y'abakatoliki cyane mu dini y'abantu z'abangilikani abantu benshi barahinduka muri iyo myaka muri icyo gihe cya revival ni dini ifite imbaraga so ibyo narabyiboneye kandi nanjye byageze aho ababyeyi abasogokuru n'abanye nyogokuru nabo bageze aho bakira umwami Yesu nabo barabaje mu buntu bw'Imana bahinduka abakristo so iyo niyo situation navukiyemo yari imeze ityo so ruyere kuva mu myaka 50 1950s cyane cyane kuva 1952 gutera imbere urabizi umwana w'imyaka 7 ntabwo yibagirwaga umwana w'imyaka 8 ibyo bya 1950s byose ndabyibuka ariko ko navukanye n'uwo mutima wo gushishoza ni impano y'Imana yampaye nakundaga no kubaza ibibazo nakuriye kwa basogokuru hano kwandekese bari kumpunza data bari bamutumye iriya ibusanza hateraga w'umushwiza n'ibinyoro ibinyoro babyita yozi n'ingirishi mu bice cyo bitantuza karambo ni hakurya y'inyanja ya nduza ya mutanda so data bamutumyeyo icyo gihe bari bari gupfusha abana benshi muri icyo gicaro kuko habagaho umushwiza mwinshi hakabayo n'ibinyoro so barabimpunza nicyo cyatumye mu gukura kwanjye nakuze n'abanyogokuru n'abasogokuru cyane so ubugingo bwa mbere buri traditional nabuvanye kwa nyogokuru na sogokuru igihe twararaga mu nzu twararaga nko ku ntarure ndacyayibuka yo kwa nyogokuru inzu zo bubakaga zari zimeze z'ikinyarwanda zo bubakaga zitya z'ibyatsi bigeze hasi bakazubaka nk'isinde mukinjira hariya mbega nkuzo zanduza ngira ngo ugiye nko mu Rwanda urasanga mu karica muri bimwe mu bya tradition batangiye izo ngira ngo mu bintu bimwe mujye dukure kuriye gukurikiza cyane mu bya tourism ibi izo nzu dukure kuzibutsa tuzibu batuje amazu ayo twatangiye kubamo so niyo babagamo ubundi ihene bakagenda kubwo gutinya ibisimba byabaga hanze ubundi ihene bakarara baziziritse musi ntarure urukumba ku nkingi nyine mu nda ubunyana baburazaga n'umwe kugira ngo ntuza bari bafite inka zikaganga hariya namwe mu gasoba hariya niyo life uraja hanze si ntuze uraja gusohoka si muri mu gihugu kimwe kiboneye adora aho twicaye aha habaga ingwe aha bahitaga uriya bawitaga umugina w'ingunzu hano ntabwo wacagaho ku mugoroba habaga hari ingwe muri iki kintu kuva hano kugenda ukagera iriya kwa ukagera hariya ku nduza ku kwa sebungiriza se ari umuntu wabagamo ryari ishamba ryari ishamba genda ugere hariya kwa bahungire hereti aho
kugera aho cyari ishamba gusa twacaga ha tagwaciye hari ya muri nini ugacamo si muri nini cyamenyesha rinini kimenyesha ishamba ni rinini wasangagamo ibisimba by'uburyo bwose ntaje ko nabyiboneye so ukurara ukurara ukaraza amatungo hanze ubundi wasangaga ubundi ubundi bisimba byabijanye so nico amatungo yaradafite imbaraga adashoboye ngo kugira iki kwirwanaho nico bayararizaga mu nzu uri kunyumba so ni bimwe byo bagendereraga kandi abantu cyane muri iki kibanda abo bari bubatsemo abenshi bari bubatse ku misozi kuko it was a way of security abantu niba baturutse nk'abanzi nangwa ibisimba mu muri kubireba muri misozi so abantu benshi bari bica batuye mu misozi ntawazaga muri bibaya ari gushaka mu iki ubwenge bwo kugira ngo duture mu bibaya bujeje ubundi ni 1950s niho batangiye gufata ibi bibaya neza ikiriya kibaye iki cyose kuvana nyakabanda aha ukajana ukageza ku gisayi wabaga musisi wo batangiye kugihindura icya government bakagihindura ma iyo baragira induza ibi by'abanduza n'ejo bundi n'abantu kuhagabana n'ejo bundi uri kunyumva so wose nta muntu wabagaho tawe so ryari ishamba gusa hantu hariya nico batumaga bari kuhita muri nini ni ishamba rinini habagamo ibiko hakabamo ibintu bigize ibiki I saw those things narabibonye muri iyo myaka mu myaka 50 byari bikiriho of course abari bari mu myaka 40 bafite intuza batubwiraga n'ibindi aho inzovu zabaga zigenda zira retreating ari zira subirayo zijiriya muri za bwindi nibyo so ibyo ni bimwe ibyo nabonye ndi gukura bimwe ibyo nabonye so amashuri menshi kuja kureba ruyari urasanga muri bamwe pioneers ba education kino muri gisori gye natangiye kuja kwigira ta secondary school nimwe twari dufite twajaga ikabare kabare niyo byari biri za football niyo provincial headquarters zabaga amashuri ya secondary twari dufite muri ico gihe imyaka 60 twari dufite butobire yatangiye nyuma aho twari dufite ni nyakasura for the Anglicans Saint Leo's y'abakatoliki uri kunyumva so nkanjye kujya gusoma secondary mu myaka 60 nasomeye nyakasura hari cyabaga nduzi kabari niho bari bagitangira za butobere